51 Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Abanyeshuri bari imbere yanyu ni 624 barimo abakobwa 51 ndetse n'abofisiye bato 53 bize mu bihugu by'inshuti. Bose hamwe bari mu byiciro bitatu bikurikira. Icyiciro cya mbere gizwe n'abanyeshuri 102 bize amasomo y'umwuga wa gisirikare bayifatanyije n'amasomo ya kaminuza y'u Rwanda abahesha impamyabumenyi igiciro cya kabiri cya kaminuza. Mu bijyanye n'ubuhanga mu bya gisirikare n'ubumenyamuntu, social and military sciences, ubuvuzi, general medicine, ndetse n'ubuhanga mu by'ubukanishi n'ingufu, mechanical and energy engineering mu rurimi rw'amahanga. Icyiciro cya kabiri kigizwe n'abanyeshuri 522 bize umwaka umwe amasomo ajyanye n'inyigisho z'umwuga wa gisirikare gusa. Icyiciro kigizwe n'abari basanzwe ari abasirikare bato 355 hamwe n'abarasivili 167 bafite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atandukanye. Icyiciro cya gatatu kigizwe n'abofisiye 33 barangije mu mashuri y'igisirikare mu bihugu by'inshuti z'u Rwanda. Bakaba bari buze kurahirana n'abandi imbere yanyu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbere yo gutangira akazi nk'uko amategeko abiteganya. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bashyitsi mwese muri hano, ishuri rya gisirikare rya Gako rifite inshingano zo kwigisha abasore n'inkumi batoranijwe kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye bakongerwa ubumenyi n'indangagaciro, imikorere n'imyifatire myiza y'umwuga wa gisirikare. Ibyo byose abanyeshuri bari imbere yanyu barabitojwe kandi bagaragaje ubushake n'ubushobozi ntayegayizwa mu kurinda igihugu cyacu, amajyambere yacyo, ndetse n'ahandi hose bakenerwa kugihagararira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, banyacyubahiro mwese muri hano, urugendo abanyeshuri bagenze ntirwari rworoshye, dore ko 25 mu batangiye ntibabashije kurangiza amasomo ku mpamvu zitandukanye zirimo ingabo za kinyamwuga. Ubufatanye na kaminuza y'u Rwanda, guhera mu mwaka wa 2015 twatangiye kwigisha amasomo y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atatu twavuze haruguru. Kuva mu mwaka wa 2020 twongeyeho ari mashami 7 ariyo imibare, ubugenge, ibinyabuzima, amategeko, ubuforomo, ubuhanga mu by'ubukanishi. Kugeza ubu tukaba dufite amashami 10 ndetse no mu gihe kizaza harateganywa gufungura andi mashami mashya azagenwa n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda. Iyi myagukire y'ishuri kandi ijyanye na gahunda irambye yo kubaka bijyanye n'icyerekezo tujyamo. Turabashimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku murongo n'icyerekezo cyiza mukomeje guha iri shuri rikuru rya gisirikare rya Gako mu bijyanye n'imyagukire yaryo. Kugeza ubu icyiciro cya mbere cy'inyubako zikomeza kudufasha mu kuzuza neza inshingano twahawe kirarangiye. Kigizwe n'inyubako z'amacumbi, amashuri agezweho, laboratwari, inzu mberabyombi, byose byubakanywe uburyo buteza imbere ikoranabuhanga mu myigire y'abanyeshuri. Dufite na gahunda izatangira mu gihe cya vuba izita by'umwihariko ku guhugura abarimu no gushaka imfashanyigisho zitandukanye cyane cyane mu by'ikoranabuhanga kugira ngo dukomeze guteza imbere ireme ry'uburezi ku banyeshuri bacu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni iby'agaciro kuri twe nk'ishuri rya gisirikare rya Gako n'igihugu muri rusange nk'uko tugeze ubu mu rwego rwiza tujyanye n'izindi nzego mpuzamahanga, kandi byose nibikomeza kuyishyira iterambere no gushimangira ubudasa bw'ingabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turashimira byimazeyo inama mudahwema kutugira n'inkunga zitandukanye mudutera mu kuzuza inshingano zacu. Turashimira kandi Minisiteri y'Ingabo n'ubuyobozi bukuru bw'ingabo z'u Rwanda budahwema kutugira inama no kuduha ibyangombwa byose nkenerwa mu mirimo dushinzwe. Tubashimiye kandi gahunda nziza
mwatangije isangiza bumenyi mu bya gisirikare hagati y'abarimu bigisha abenda kuba ofisiye b'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba East African Community. Mu gihe cya vuba turatangira no kwakira abanyeshuri bava mu bihugu by'inshuti. Turashimira Kaminuza y'u Rwanda ku mikoranire myiza iranga ubufatanye bwayo na Minisiteri y'Ingabo ndetse n'iri shuri rya gisirikare rikuru rya Gako. Dushimiye abayobozi b'inzego zitandukanye za leta bagize uruhare mu gutanga amasomo kuri abanyeshuri mu gihe bamaze hano. Turashimira ibigo bitandukanye bya leta byafashije abanyeshuri mu gukora imenyerezamyuga, internship, ururimi rw'amahanga mu mashami abigomba. Turashimira abarimu b'ishuri rya gisirikare rya Gako ku murava n'ubwitange mu kunoza neza inshingano mu kazi kabo ka buri munsi. Tuboneyeho no gushimira ababyeyi baraha n'imiryango y'aba banyeshuri ku burere bwiza, umuco w'ubutwari no gukunda igihugu batoje uru rubyiruko. Dushimiye by'umwihariko abanyeshuri barangije amasomo ku mahitamo meza bagize, bagakomeza kurangwa n'ubwitange ndetse n'imyitwarire myiza mu gihe cyose bamaze hano. Tubifurira kuzasoreza neza inshingano bazahabwa kandi tubasaba guharanira buri gihe ndetse ariho hose kuba indashyikirwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mukaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, mu mwanya muto turi bubasabe gutanga ibihembo ku banyeshuri batatu bahize abandi no guha ipeti abanyeshuri 624 barangije amasomo muri iri shuri rya gisirikare rikuru rya Gako, abashyira mu rwego rw'abofisiye mu ngabo z'igihugu. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mugiye gutanga ibihembo ku banyeshuri batatu bahize abandi. Ndibubasabe mukomeze mwicare, tubanze duhamagare abo banyeshuri batatu bahize abandi. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe yitwa Officer Cadet Fils Nsengiyumva. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza. Ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, uyu mwanya n'uwanyu. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize imyaka 4 yitwa Officer Cadet Yannick Kamanzi. Umunyeshuri wabaye uwa kabiri mu bize umwaka umwe yitwa Officer Cadet Fils Nsengiyumva. Umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bize umwaka umwe
akaba n'umunyeshuri wahize abandi muri byose yitwa Officer Cadet Tufurahi Umuhoza. Ari buhabwe igihembo n'umudari by'uwahize abandi mu ishuri. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Hagiye gukurikiraho gahunda yo gutanga impeta ku banyeshuri barangije amasomo. Jewe Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, nkaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, inshingiye ku itegeko nshinga ya Repubulika y'u Rwanda n'andi mategeko, mbahaye ipeti rya Second Lieutenant mu ngabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, murakoze. Turabasaba ko mwasubira mu byicaro byanyu. Mwakwicara, murakoze Nyakubahwa Perezida. Abahawe ipeti rya gisirikare bagiye kuryambara, nyuma yaho akurikireho kwakira indahiro iri buyoborwe n'umushinjacyaha wa gisirikare mu ngabo z'u Rwanda. Kasis! Bafsharasha! Prabana! Urjani Masa! Hinchira! Kasis! Bafsharasha! Kwambikana mapeti! Kasis! Komeza!
بافشل باشم کنم برم بگیریم باشم هیر چرا کارسیس بافشل باشم indahiro njyewe ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro ko nzarinda igihugu ko nazemukiye Repubulika y'u Rwanda ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko ko nzubaha amabwiriza ya gisirikare atangwa hakurikijwe uruhererekane rw'ubuyobozi ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda ko nzakorana mu nyungu zanjye bwite nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko Karasis! Funguro! Ora! Tugeze mu mwanya wo gukurikira ijambo rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Be seated. Bayobozi b'igihugu cyacu mu nzego nkuru zacyo muri hano, abakuru b'ingabo n'izindi nzego z'umutekano, hari abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda n'inshuti z'u Rwanda, ba ofisiye murangije amahugurwa, ababyeyi banyu bari hano n'inshuti zanyu, banyacyubahiro mwese abanyarwanda muri hano, nishimiye kuba ndi hamwe namwe muri uyu muhango wo kwinjiza mu ngabo z'u Rwanda ku mugaragaro mu rwego rwa ofisiye aba barangije amahugurwa. Ndagira ngo kandi nshimire aba ofisiye bashya kuba barahisemo gukorera igihugu cyabo cy'u Rwanda mu ngabo z'igihugu
no kuba barangije amasomo yabo neza. Ndashimira cyane n'abarimu babigishije mu bumenyi butandukanye. Ndagira ngo nanone nshimire ibihugu by'inshuti byafashije mu kwigisha abandi bafisiye nabo bamaze kurahira barahirira kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rwa ofisiye. Ababyeyi namwe ndabashimira cyane kuba mwarashyigikiye mukanashishikariza abana banyu guhitamo uyu mwuga. Aba ba ofisiye bamaze umwaka urenga hano mu masomo y'imyitozo n'imyitozo Yes, turacyakomeje gukurikira umuhango wo kwinjira kwa ofisiye bashya mu ngabo z'u Rwanda. Ni ijambo umukuru w'igihugu ari kugeza by'umwihariko ku bamaze guhabwa ipeti ndetse no gushimira abashyitsi, abayobozi bakuru n'ababyeyi muri rusange. Sabiti, urebye muri rusange igako urabona ko ni igikorwa twavuga ngo ipeti ryo bari bamaze kurihabwa. Ipeti bamaze kurihabwa birumvikana nyuma y'igihe bamaze hariya bahabwa amasomo, bahabwa ubumenyi mu bice bitandukanye. Ariko mu ijambo umukuru w'igihugu nk'uko yararitangiye neza, yashimiye inshuti z'u Rwanda, ashimira ibihugu tubanye, ariko nanone umukuru w'igihugu washimiye ababyeyi baba basore n'inkumi bitanze cyangwa se baje muri uyu mwuga wa gisirikare. Urabizi ni umwuga ujyanye n'ubwitange, birumvikana icyo bita duty, honor na knowledge cyangwa se ubumenyi, hakaba n'inshingano, hakabamo n'icyo cyubahiro. Birumvikana rero ntago ari umwuga wa buri wese, ariko igihe icyo ari cyo cyose hari umwana w'umunyarwandakazi, umwana w'umunyarwanda witanze uwo muhamagaro awufite, akaza akitaba igihugu kimuhamagaye, birumvikana bagomba gushyigikirwa n'imiryango yabo, bagomba gushyigikirwa na sosiyete nyarwanda kubera umwuga. Nyemerera gato dusubire hari igako. cyane intambara zirwanwa uko twe tubyumva mu Rwanda. Niyo umuntu akubujije amahoro mu byawe kandi ndetse akagushotora aganisha muri iyo nzira y'intambara, cyangwa se akoresha intambara muri ibyo byose yo kubuza uburenganzira
kubuza amahoro, kukubuza iterambere cyangwa no gusenya ibyo maze kubaka. Dufite n'amateka twebwe yihariye. Amateka yabuzemo ayo mahoro mvuga, akavamo gutakaza abanyarwanda benshi. Nubwo byinshi byakozwe n'abanyarwanda ubwabo, hari n'ababishyigikira n'ababihembera. ry'umukuru w'igihugu, twibutsa abadukurikiye ko ukomeje gukurikira umuhango wo kwinjira hashize iminota isaga 50. Ni igikorwa cyatangiwe na karasisi. Nyuma ya karasisi hagiye hatangwa amajambo mu buryo butandukanye, tukaba turi gukurikira ijambo ry'umukuru w'igihugu aho mukanya komoje ku mateka yabuzemo amahoro n'amateka y'u Rwanda. Ahangaha rero by'umwihariko akaba yarari kuvuga ku mateka yihariye y'igihugu cy'u Rwanda, ariyo atuma n'abasirikare bashya bagomba kunyura ku ntebe y'ishuri bagahabwa amahugurwa kandi mu nzego zitandukanye bagakarishya ubumenyi.